kuvanga abana bangana nanjye cyangwa se urubyiruko rungana nanjye rutazi bimwe mu byaranze u Rwanda rwo hambere bazagenda babimenyeraho nyine navuga ko ari nka histoire. ubu ngubu ahantu twagiye twagikora wa mukobwa ufite impano idasanzwe muraza kumubona. Ubu twava mu mujyi wa Kigali twagiye mu burasirazuba aho bita Ifumbwe, handi bajya bavuga ngo utazi akaraye Ifumbwe arazi iki arazi. Umukobwa muraza kumubona, turaza kuganira, ikiganiro cyaza kuba ari sawa. Murakoze cyane. Mbutse ko ngiye banyita Fred Gasinzigwa. Iyi ni Zatunyuze TV. Nibutse wowe utarakora subscribe ugomba gukora subscribe kugira ngo ibi tuvuga cyangwa se dukora ujye ubireba neza 5/5. Nkuko mubibona Zatunyuze TV twavuye mu mujyi wa Kigali, ubu turi ahantu bita hehe Iburasirazuba. Twasuye umukobwa uherereye mu murenge wa Fumbwe, twabonye gukora ibintu bidasanzwe. Ndagira ngo atangira twibwira muri makeya. Murakoze. Amazina yanjye ni Uwase Alice Poeta. Nkaba ndi umukobwa w'imyaka 19. Ese Poeta urakiga cyangwa ndiga sinese? Wiga ibiki? Niga ubukerarugendo. Icyatumye tuva iwacu twazanga kureba, twagiye tubona ku mbuga nkoranyambaga ibintu byawe bigiye bitandukanye, imyambarire. Agira ngo tubwire biriya bintu bikora ute, byatangiye gute? Ukuntu byatangiye nanjye njye ubundi nkunda ibintu by'umuco nyarwanda cyangwa se ibintu bya gakondo byahise. Narabitekereje nyine numva ko nabisangiza n'abandi ko ukuntu mbikunda, mbitangira uko nyine. None se ubu ngubu biriya bintu bikora, urashaka kuzabikora nk'amafaranga, ni ukubikunda bisanzwe, bimeze gute? Icya mbere cyanshimisha ni uko n'abandi nshaka kugira ngo babimenye, gusa n'inyungu ije nyine nta kibazo. None se kuva wabitangira nyine abantu ubona babyakira gute? Abantu bamaze kukubona ubona babyakira gute? Nta kibazo pe, nyine ni courage, ni ibintu bisanzwe. Ababyeyi bo ababyeyi banjye nta kibazo, baranashyigikira nyine nese bakora iki ntacyo bajya bantwara, birabashimisha. Hari abantu ushobora kukubona ubyanga bati umukobwa nkura ni umuco ko tubona yambaye ubusa, bakabona bakabigiraho ikibazo nyine, bakabona usa nkaho wambaye ubusa kuko twabonye sinzi. Ibyo nyine byajemo, ariko nyine kubera ko ngenzi icyo nshaka ntabwo abantu bose bazabashimisha, ntabwo nacitse nayo nyine nanakomeje, azagera mu byakire buriya nyine. None se Poeta, biriya bintu ubona ari iki bizafasha sosiyete muri rusange? Ubona ari iki bizafasha sosiyete? Ni ukuvanga abana bangana nanjye cyangwa se urubyiruko rungana nanjye rutazi bimwe mu byaranze u Rwanda rwo hambere bazagenda babimenyeraho nyine navuga ko ari nka histoire. Ubundi biriya bintu by'umuco nyarwanda, ubundi ngewe nyikubona yavuze ati byakunda uyu mukobwa ashobora kuba azi no kuririmba. Nibyo? Kuririmba iyo si impano yawe. Reka nyine biri aho nk'uko hajyamo indirimbo mfatira mu ijwi ry'umuhanzi. Ni nk'iyo ndirimbo ujya ukunda kuririmba? Ni nyinshi. Abantu bakurikiye Zatunyuze TV bahise bavuga ati ubu ngubu yaturirimbiye. Igihe turi turirimbira umusabane wabo ngoyera ntabwo ngora mbaririmbe. Nkunda kumva indirimbo za Kamariza, ba Knowless, Cecile Kayirebwa, nanze baririmbira ubutaha. Yagiye dukubitaho nk'amasegonda 15, ndabizi ko n'abakunzi bashaka kubyumva. Iminota 15 yo amasegonda 15 namenya ushaka nyitekereza. Amasegonda 15 ayo yose se. Hari indirimbo ni ya Kamariza ivuga ngo humura Rwanda nziza.
reka ntabwo narenze aho ngaho. Okay, none se ubundi mu by'ukuri hari igihe umuntu akora ikintu afite umwe wamu inspiring cyangwa se wagize ute umuntu waguteye kubikora ni iki cyaguteye kubikora niwe muntu sinzi ashobora kuba byakunda hari umuntu agize ute wako inspiring tumye ute agatuma bishaka gatuma bishaka nakubeshya ntawe njye narabitekereje gusa numva nabikora nta nubwo nari mbere najyaga ntekereza ko nabikora ariko nyine byanjemo. Okay, none se ni izihe challenge ujya uhura nazo kuri ibi bintu izihe challenge ibibazo ukunda guhura nabyo muri ibi biratangiye cyane cyane imyambaro irangora kugura gute kandi nabonye utari ujya kugura oya gutekereza nyine style cyashye yo gushyira mu yindi video gutyo birakugora urumva cyari cyo kintu kingora cyane. Ikindi nkenge kubaza abantu bakuru hari igihe umwe ambwira ibye undi najya ati yarakubeshye nyine birangora. Okay, none se nk'iwe umuntu ashatse kugufasha muri ibi bintu ukora nk'iwe ubufasha ukeneye muri make ubufasha nk'umuntu wenda uri kukureba akavuga ati bongeye ndashaka kwifashishiriza poeta biriya bintu nanjye nabikunze haraba kereka umuntu wajya umfasha mu bigerekeranye n'amashusho wenda n'imyambarire ko mbikoresha intoki nkajya mbona uko mbidodesha. Ako nabonye ari utuntu ujya uvuga nimba narumvishe ngo ni kirazira kirazira za kirazira nanone ugiye kuturirimba nimba ntabwo kuturirimba kutubwira kirazira gutwara nyine inda y'indaro cyaraziraga ubwo ntabwo ari kirazira y'ubu kirazira guterura mwishywa wawe nta kintu uri bumushye ni byinshi ushaka nkubwiremo nka bingahe ni byinshi ugiye kutubwira byibura nka birindwi birindwi biraba bihagije 7 ariko aho ibyo nibuka ariko sawa hako nibigiye hasi ya 7 kirazira ko mwishywa yajya kwa nyirarume mwishywa yajya kwa nyirarume nyako rumenye ubu nakoze amahano nagiye oya ntago ari kujya kubasura reka ndangize ngajye nyine mu kiraro cy'inka akuke nyine kuko ndabizi ibyo abanyarwanda barabizi gakuke ubundi ahita ajya kumena batamubonye iyo batamubona yabikoraga gatajya kumena inka zarashiraga nyine ubundi bavuga ko inyana zashiraga ariko iyo bamubonaga bajyaga kuyemena akagaruka bagahita bamuha n'amata ubwo nibwo zitashiraga ariko nyine ni ibintu by'imyumvire kereka mbitekereje hari ikibazo kiri kwihutishwa ni iki bitekereza ntabwo buriya rero birangora ubu ndumva nameze neza urumva utameze neza ntabwo meze neza kandi mbikora ndifure none se nka mama ajya akubwira ngo iki cyangwa umusaza bajya bakubwira ngo iki kubera ibintu watangiye biriya se bo nyine hari igihe mbikora mama hari mama we nta kibazo kandi na papa nta kibazo njye binera nta umuryango wanjye mbese we nta kibazo icyo umwana ashaka ese mu muryango hari umuntu waba warabikoze ntawe pe nta n'umwe nta mubyinnyi ubamo nta musizi uba mu muryango habe na kimwe na kimwe okay ndagira ngo ubwire we umuntu ukurikirana Zatumize TV ugomba kujya hasi ugakanda subscribe ukajya no kukazogera kukazogera hafi aho abantu bazi umunara wo kwa padiri ka kantu ukuntu kaba kameze niko uze ukanda nikavuga ngo twi uraba ubikoze neza reka twigiye ku gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu aho ikintu tugiyemo noneho kwisanzura tugiye kwisanzura siko bimeze niko bimeze sawa urakoze kuba bitwemereye nk'umuntu utazi poeta nyine nk'umuntu uri kukureba yakwibaza se poeta mu buzima busanzwe akunda iki ubuzima busanzwe akunda iki nanjye nkunda kuba mfite amahoro nanariye nahaze nyine ibyo bintu bya mbere birankunda ukunda kurya ntabwo ese urabyanga nyine ndabikunda nyine ko none se nk'umuntu utazi poeta sibyo physical mentality character umuntu wenda akaza akubaza poeta ni umuntu umeze gute umukobwa w'ibibiri yombi utari muremure utari na mugufi uringaniye
ukunda kwisekera ndumva ari ibyo ukunda kwisekera none se ni nk'ikihe gice cy'umubiri wawe ukunda cyane? ya nkunda Sibyo? umusatsi ni igice niwo cy'umubiri wonyine N'abantu barakubwira- utagaragara n'abantu barakubwira ngo yebane umusatsi wawe ni sawa. njye ku giti cyanjye mbajije njyewe njyewe nkunda umusatsi. nose ni nk'icy'abantu inshuti mwirirwana mugendana mwigana zikubwira ati buri muntu ankundira ibyo ari unkundira uko nimereye nyine uko umeze akaba ari ibyo akunda sinzi rero uko nakubwira nyine tuvuge wowe ushaka kunkundira nyine uko nimereye uko mbona nyine. ni ikihe kiryo ukunda kurya? igitoki. uzi no kugiteka ze base byibura? ndagerageza. ni nk'ikihe kintu none se waba warakoze ukiri muto sibyo? ese gutangiye guseka nararangiza iyo ukibutse wumva yebana kigushimishije? sinakoze ndi muto gishimishije cyangwa kibabaza? gishimishije. gishimishije kuko numva nagiraga dufate ndumva gishimishije ntari kukimenya. nakundaga kuzerera nicyo kintu niyiziho ariko ibindi ibishimishije byo abana baratemberaga bihagije cyane. nazindukaga mu gitondo ngenda nta kandi kazi ari ukugenda nkaza nimugoroba nkakubitwa nyine urabyumva. none se ni nk'uwe mwenda ukunda kwambara? ni ipantaro. kumva ni sawa? uwo wambara ukumva urakujennye? ni ijipo cyangwa ikanzu? byose ijipo n'ikanzu birakujena. hari igihe umuntu ajya yibuka akantu yakoze akiri mutoya akakibuka bati shaha ngaha nari ndi umwana ko bafite amabara akoze utaha nari ndi umwana koko nari ndi umwana ntabwo ndi kukwibuka. yagerageze wakoze byinshi. nako mu ishuri nari umuswa nyine niga ni primaire mu wa mbere byari ku yindi level nyine wari nyuma y'abandi. nigeze kuba nyuma papa ngurira akabombo rero zimwe za veni zabaye za senkano zimwe zabaga zifite amabara niko yanguriye. ubu bana bakubonye mwiganye kuri gatatu niyo nabaye wanyuma mu minsi za 80 tubaga turi benshi tumva ari byo. ubu abana bakubonye mwiganye primaire basaba bati shaka tubonye umustar utabeshya. uzi barabyibuka ariko tuzi ko babyibuka ariko banabyibuka sinzi. bajya kugira nk'amanota ngahe buriya? ni make ntabwo nayibuka ko ndumva ari make. ni muri bene ubwo se umuntu wabaye wa nyuma ahubwo ndaza kwa birote ndebe. urebe neza ko wabaye wa nyuma se? oya ndabizi ibyo byose nyambyibagirwa ahubwo ndi kuvuga amanota nyine niyo nshaka kureba. siko ikibundo yahisemo kwiga tourism. tourism ese ntabwo ndi ibintu bingora bura cyane. ntabwo ukunda? numvaga ko nyine tourism ari free nibyo byari binjyanye rwose. nubwo nasanze bikomeye ariko n'ubundi impamvu yize tourism wambwiye ngo wakundaga kuzigenda cyane kuzerera. buriya wa mugani we wakundaga kuzerera. nk'ikihe kintu se mama wawe yaba yaragukubitiye cyangwa se papa wawe akagukubita bien wakoze ni nk'iki cyo wari wakoze ubwo ngubwo? cyo kora ni byinshi ariko ikintu nakoze koko mu by'ukuri warakubiswe cyane. narakubiswe cyane kubera ibintu nakoze ni byinshi nyine nakoraga amafuti menshi ariko numva nageze gutuka mama mpambira ku ipapayi. bagambiriye ku ipapayi? yari yameze yari ipapayi uzi nyine nturizi ipapayi yose yari yazanyeho imbuto. oya ntabwo nta mbuto zari kumanukira nyine yamambiriyeho gusa arankubita. nari natutse mama. uri wamututse? usigaye uramututse mupfuye iki? ntacyo ariko akunda abana umubyeyi akubwira nk'ikintu nyine abana ze nubizi nkabona nakubaganye ntabwo nabivugira kamere. reka ikibazo se yararangiye wasabye n'imbabazi ubu na mama mwariyunze? ntabwo nabivuga. ese boye tatubeshye tubwize ukuri. ntabwo ndemeye utatubeshye tubwize ukuri. nk'abasore bangahe baje kukubwira ngo baragukunda ubu none ugiye kutubwira wa mbere yaraje arambwira ati Alice poete wa mbere nyine twega dutaha yabibwiye ku ishuri hano bari ku ishuri muri class nta kintu namusubije kubera ubwoba urumva byari ubwa mbere. Sugura afite imyaka ingahe?
mu wa mbere segonderi ubu mfite 19 kereka ngiye kubara. Mu wa mbere segonderi ngo batangiye kugutereta. Oya nibwo umuntu yabimbwiye ubundi byatumagaho ariko ubu nibwo umuntu yabimbwiye turi kumwe gutya. Visage. Wa kabiri nabwo ni mu wa mbere biracyari mu wa mbere nari nangiye gukura abandi. bari batangiye kukuroba. Ni ukuroba se buriya. No se twabyitaga. Ari ukuyigundira. Cyangwa nubwo wabyitaga. Akora kuvuga ngo umukobwa wamurobye ibintu nk'ibyo. Ubwo ni ibyo simbizi. Gusubwa ni babiri gusa. Ntabwo nabyibuka. Ni benshi. N'abandi se ntabwo mbyibuka ariko. Gusa bari ndumva mu wa mbere barimo. Nasundi umaze gukundana ubu ngubu n'abasore bangahe mu by'ukuri? Ni 3. Gukundana n'abasore 3. Ni benshi. Muguze ni benshi. Musugo nimba atari ibanga wa mbere se ntacyo gusa numvishije birangiye nawe birangiye ku ruhande rwe twembi byararangiye. Mwa mufitanye garanti se cyangwa na garanti ko ni ibintu byirangiza. Bimaze ko expired. Oya sinzi ko nabyita. Gusa byarirangije kandi ubu turacyari inshuti nta kibazo. Ntacyo bisanzwe tu. Biraho ni gake. Hako nyine service urabusabye service urayikora. Yerekeye ikibwo. Ngiye mubwiye service. Service nta yajya nsaba pe. Na service ajya gusaba. Uwa kabiri. Uwa kabiri ari kure yanjye nayo birangiza. Nge ntago rero ngiye ikintu mpa n'umuntu cyane. Birirangiza nyine. Ntago nigeze mbabara mu rukundo mvuye ngo narababaye. Uwa gatatu uboneye muri kumwe. Oya bose nyine bigenda birangira afite ukuntu nawe yagize uko nanjye ngira ukwanjye. Ubu none uri single. Uri single? Cyane. Oya. Ubu ngubu uzi impamvu uri single. Barajya bati impamvu ubu ngubu abantu baba bari single. Baba baratangiye gukundana bakiri batoya. Bikajya kugera urukundo rwaragize ute rwarabaye expired rwarashize. Ubwo nawe uri muri abo ngabo. Sona ni mutoya mu wa kabiri kariko nabitangiye. Ari mutoya. Mu wa kabiri? Nahereye ahubwo narihanganye. Nahereye mu wa mbere batereta mu wa kabiri. Bari barihanganye. Yarihanganye. Ese nk'ubu ngubu bakubajije. Wenda nk'umushita akakubaza se ntuye musore kuri wowe umusore mwiza ni nk'uwuhe? Wenda se umusore w'inzobe w'igikara w'ibogari nkanjye ndi bogari. Ndabibona cyane. Ndi bogari. Umuntu akakubaza nyine niwe musore mwiza kuri uwo musore mwiza ni nk'uyu ugiye gutubwira mento physical. Iby'inyuma ntabwo njya nkunda kubyitaho njye nyine ndeba icyo umuntu yankoreye kituma mbona ko umuntu ari mwiza ushobora no kuba uri mwiza cyane ko wankorera ibyo nkabona uri mubi. Njye nyine ndeba ibyo umuntu yankoreye. Nk'ikihe kintu muri sosiyete inshuti abavandimwe bakubwira ati iki kintu Alice arakizi cyane arakizi nawe ukaba uzi kukizi kurusha abandi. Icyo kintu bavuga kuri maître uri maîtresse maître no umuhungu kavuga kuri maîtresse. Reka mubwire kwirana ni kuba ikintu nzi no gusakuza mu ishuri pe. Niyo kintu nyumva nizi cyonye gusa nta bindi bintu nizi. Ubu urasakuza bien. Nanjye bikubyihanganira biranira. Ndasakuza banyumurira yangasakuza ari hose nyine nzi gusakuza. Abantu muri kureba Alice mumenye ngo arasakuza biteye ubwoba. Ntabwo twakusakuza. Ntabwo twakusakuza. Nyine umuntu wese twicanye dushaka kuganira kandi kuri stero runaka nyine bigatuma nsakuza. Ntabwo mvuga ngo abantu b'inyuma bumve. Uri muri abantu bakunda gutera intebe inyuma gutera udustory. Nicara ku idirishya. Wicara ku idirishya. Arashaka ubwenge sinzabwo ari guturuka. Umuyaga urabwitwara. N'umuyaga warabwitwara. None ni ikihe kintu sibyo ujya wumva wicuka bati ikintu nzaruka nyigezeho ukicara ahantu kabati waba unasinzira ugashidukira hejuru. Ugashidukira hejuru. Ni byinshi ariko ikintu cya mbere numva nshaka kuzikorera nkajya amafaranga yanjye ku giti cyawe. Niyo self cyane nta muntu yangengaho nyine vuga basi nanjye nakikorera iki ubasha dibuse. Oya ntago simbizi kandi rwabo nibyo ko ntago byose mbizi. Oya sinzi niba bifite nibyo akora. Ariko ari ikintu wakuze wumva ushaka kuzakora. Ibyo nashaka ntago nabikoze. Ibyo nakundaga rwose. Ko ntago ryari ryarenga ni nk'icyo wumva ushaka kuzakora. Byarangiye bose nabishobora. Umva ushaka kuzakora iki? Ushaka kuza mu byinnyi. Ariko nyine sinzi uko byagenze byose birayoyoka byose. Ubu ntago uzi kubyina muri. Ni mu bantu batazi kubyina. Ni ukuri pole ni ukuri. Nanjye narihanga ntagira neza. Narihanganye.
tugenda tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu akara kabazo nibagiye kukubaza rero sasa ubundi wasibiye kangahe? Nasibiye muri primaire gusa ntabwo segonderi nigeze nsibira. Buriya primaire ico wibuka ko watubwiye ko ari umuswa. Ntabwo nize gardienne. Atubwiye ko ari umuswa cyane ugereranyije n'ubu. Ariko ari umuswa. Tubwire nk'inshuro zinga wasibiye muri primaire na zingahe? Kereka ngiye mu mabiroti nakubeshya ariko nzi ko mu wa mbere no mu wa kabiri nasibiye primary. Ngombe no ko warasibiye. Urumva ufata ya myaka ya gardienne ntigeze niga. Ubwo abantu muzi guteranya imibare no gukuramo muraza kubibona igihe yatangiye kwiga n'imyaka yasibiye. Ntabwo byoroshye. Tugiye none muri the 1 second. Ibibazo ibintu ngiye kukubaza uzazitamo kimwe. Nshoboye? Uzazitamo akantu kamwe urumva? Kamwe kandi bitarenze isegonda rimwe. Urenze isegonda rimwe urabura kutwicira iki ibintu twatangiye. Amafaranga, urukundo. Urukundo. Umuhungu w'igikara cyangwa se w'inzobe. Uvanze. Itabi, inzoga. Bubiri inzoga. Kwiba cyangwa se indaya. Byo kunsubiza aka kajambo wirukanka. Fasha sosha. Fasha sosha. Fasha sosha. Dusoza ikiganiro cyacu ndagira ngo ugire icyo ubwira abantu bakurikiza Tumize TV. Ese nihe bagusanga umuntu ashaka kugufasha ni gutabigenza dusoze. Tangiye mbinya gasambu. Rirarima nyine abantu bajye babyumva aho riremera neho nge mba mu murenge wa Fumbwe.